Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje duhi iyo subscribe twihute cyane tukujyane mu makuru twaguteguriye uyu munsi niba umaze kuyiduha kanda gato ya fyonda ahunga hukunzogera noneho ubundi ubashe kujyubona makuru yacu guhera saa 11 za mu gitondo kugeza hafi saa 4 z'ijoro zo mu Rwanda yego twihute cyane tujye mu ngingo zigize aya makuru Washington yigiye gufatira ibihano igihugu cya Saudi Arabia ndetse na Arab Emirates ni ukubera iki aba bagabo ko basanzwe ari abantu b'inshuti cyane ndetse byanze bikunze ngira ngo muranabizi ko Amerika na Saudi Arabia ari abantu bumvikanaga mu buryo buhambaye cyane rero kugeza ubu ngubu ntabwo turamenya neza ngo ni iyihe mpamvu nyamukuru irimo ituma yatumye umubano ndetse wa Saudi Arabia na Leta Zunze Ubumwe za Amerika uzamo agatotsi ndetse bakaba baniyemeje mu nama yateranye biyemeje kuba bagiye gufatira ibihano byihuse cyane Saudi Arabia ndetse na Arab Emirates ese aba bagiye gupfa iki byagenze gute muratekereza ari ibi reka twihute cyane tubanze duhikaze abari muri Asia badutegereje kugira ngo tujyane muri aya makuru niba muherereye muri Qatar muri abanyarwanda turabizi murahari cyangwa mukamuri Dubai muri babandi bakora ubusheri cyangwa gushakisha amafaranga aho ngaho Dubai ariko rimwe na rimwe mukajya mutambuka mukaza mukumva makuru yacu tubahaye ikaze muri Umani naho barahari ndetse n'ibindi bihugu biri muri Asia cyane cyane mu Buhinde abanyeshuri bahari bagiye kwiga n'abandi bahabonye akazi bakaba yicari barimo bakorera amafaranga n'abandi bahari bakaba baragiye barimo bahakorera amafaranga namwe tubahaye ikaze muze tubane muri aya makuru atari hivumbi hanyuma turushaho gukomezanya reka twihute cyane tujye hano muri Saudi Arabia ndetse no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika umwuka mubi twamaze kubimenya aho waturutse mu busanzwe Saudi Arabia yumvikana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse cyane cyane bimaze igihe kinini cyane ibi bihugu byumvikana cyane ku buryo Saudi Arabia mu gihugu cyayo harimo abasirikare ibihumbi n'ibihumbi by'Abanyamerika barimo hano ndetse barinda umutekano wa kino gihugu babahaye ndetse abasirikare barinda iki gihugu cya Saudi Arabia babaha n'ama air defense menshi arimo kubacungira ikirere cyabo ndetse ntabwo Amerika kuva yashira y'abasirikare babo ntabwo barigera n'umunsi n'umwe barota bashaka gukurayo ingabo zabo kuva icyo gihe babayo barumvikana cyane rero rero nkuko turi kubikesha ibinyamakuru nka Reuters na New York Times bivuga yuko umubano cyangwa se umwiryane ushobora kuba waraturutse mu busabe Amerika yari yasabye Saudi Arabia ndetse na United Emirates noneho kugira ngo barebe ukuntu bashobora kongera kutugunguru kwa peteroli basanzwe bacukura noneho kugira ngo bajye batwohereza muri bino bihugu byo mu Burayi ndetse no muri Amerika ibi rero bari babiproposje Saudi Arabia kugira ngo irebe ukuntu ishobora kuba yagira iki bikoraho noneho bagahita babishira mu ngiro ubwo rero ibingibi byabaga Saudi Arabia imaze kubitekerezaho ndetse iki gitekerezo ikagishira mu nama nihuza ibihugu by'Abarabu Libya Algeria ndetse na Qatar Iran n'izindi bihugu na United Arab na Arabian Emirates noneho mu nama bakoze ahubwo aho kugira ngo bavuge ku gitekerezo cyo kuba bashobora kongera peteroli utugunguru bacukuraga ahubwo bahise bavuga ko Bob ahubwo bifuza guhita banabigabanya cyane bakayigabanya kugira ngo bakomeze gusevinga amavuta yabo bacukura mu bihugu byabo ntabwo bigeze babasha kumva uyu mwami wa Saudi Arabia wari ufite icyo gitekerezo ndetse yari yakigejejweho na Leta Zunze Ubumwe za
z'Amerika ibasaba yuko bagomba gukora ibishoboka byose bakongera ku mavuta bacukura kugira ngo abe menshi. Rero ibingibi niho zabyariye imihare. Ahangaha noneho uyu mwami wo muri Saudi Arabia abibwiye Abanyamerika, Abanyamerika babaye mbega nk'abakojejwe agati mu ntozi, bahita barakara kandi ngo bari basanzwe bafite amakuru yuko bagiranye ibiganiro na Perezida Putin, ndetse ngo Putin abajya mu matwi aba barabu bose bahuriye muri iyi miryango ya Quebec. Noneho nibwo Amerika yahise ivuga yuko Putin buri ari we wababwiye ngo bagabanye gaze kubera yuko bakoze ikintu cy'ikomanyiriza kuri Putin. Noneho Putin nawe abagira ishyamba ahita ajya muri bino bihugu by'abarabu kugira ngo babwire bagabanye utugunguru twose tw'amavuta basanzwe batanga mu Burayi ndetse no muri Amerika. Noneho ubundi barebe icyo Amerika izakora ndetse n'Abanyaburayi. Rero mu nama aba barabu bose urebye ahabwo igitekerezo cya Saudi Arabia bigeze bagiha agaciro kubera ko bari bazi ko ari Amerika yagisabye, bagiteye utwatsi ahubwo bahitamo guhita bakora ibishoboka byose kugira ngo bagabanye ahubwo ayo mavuta basanzwe batanga. Ibi ngibi rero nibyo byatumye Amerika irakara. Ubwo bari bari mu nteko bumvikanye bose bari kwisaza, barimo bavuga ko byanze bikunze Amerika igomba gukora ibishoboka byose igakura ingabo zabo ziri muri Saudi Arabia ndetse na za air defense zose babafashishije bakazikurayo. Ndetse humvikana n'abadepite barimo bavuga ngo ntabwo dushobora kwinginga Saudi Arabia ku buryo dushobora kuyiha igitekerezo ahubwo ikanga kucyubahiriza, ndetse na Arabian Emirates ngo ntabwo bishoboka. Atabangaba ntabwo bumvira Putin uko byagenda kose, ariko bakomeza gutunga gatoki United Arab Emirates, bakomeza kuba ariyo bakomeza gutunga intoki, bavuga ngo niyo ikomeza ngo niyo ikorana na Putin cyane, ko ariyo byanze bikunze nakomeza no gukomeza yenyegeza mu bindi bihugu nka Qatar n'ibindi nka Saudi Arabia. Bakaba ariyo mpamvu ngo bakora ibishoboka byose kugira ngo ntibegere bemera yuko hongerwa amavuta. Ndetse ibingibi nibyo byatumye cyane cyane Amerika itajya no kubitekerezaho inshuro nyinshi, ahubwo ihita ifata umwanzuro wo kuba bagiye gufatira ibihano United Arab Emirates ndetse na Saudi Arabia. Ibingibi babivuganye uburakari bwinshi ndetse bagaragaza yuko bafite amakuru yuko ibi byose babibwiwe na Putin kugira ngo Putin abashe kugira ngo ajya akora udukino twe two guca mu nguni, akabasha kugurisha gaze ye ndetse n'ibindi bikomoka kuri peteroli byose. Ariko kandi nubwo yari yabibabwiye, ahubwo abangaba bo basanzwe bakorana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyane ku bijyanye na peteroli ndetse n'amagaze. Ariko noneho batunguwe cyane ukuntu bagiye kubona babona noneho ahubwo ibyo babasabye gukora bisubiyeho, bagahita babahinduka bakavuga ko byanze bikunze batagomba kongera ahubwo bagomba kugabanura ibyo bari basanzwe bahuriyeho. Ntabwo rero ibingibi Amerika yigeze ibitekerezamo inshuro ya kabiri, bahise batangira gupanga ukuntu bagiye kubafatira ibihano mu buryo bwihuse cyane. Ngayo nguko rero murabyumva, aho ngaho ni muri Saudi Arabia ndetse na United Arab Emirates. Ngayo nguko. Jyewe rero ndaje mu yandi makuru, Uwiteka aguhezagire.